Ndabasuje mwese abadukurikiye ku televiziyo Rwanda mbahaye nikaze mu kiganiro cy'inyuka urashoboye. Murabizi muri kiganiro nganira n'abagore cyangwa se abakobwa bagiye bitinyuka mu mirimo cyangwa se mu mishinga itandukanye ibabyarira inyungu iyo rero bitinyutse igishimisha nuko usanga bashoboye. Bibonamo ubushobozi batangira imishinga batari bazi ko ubafite. Bivuga ngo nawe nutinyuka byanze bikunze uzashobora ukabishyiraho umutima wawe imbaraga zawe umwanya wawe wose byanze bikunze bizakunda. Uyu munsi rero ngiye kuganira n'umwana w'umukobwa aracyari mu myaka y'urubyiruko niyo mpamvu mwise umwana ko iyo urebye umushinga yatekereje n'imyaka afite usanga hambere bitari gushoboka. Uwo ni Nyirahategeka Imana Roseline. Roseline uraho neza, uraho neza, ikaze mu kiganiro cy'inyuka, urakoze cyane. Impamvu rero natumiye Roseline yitinyutse ashyiraho umushinga wa Work Roseline yawitiriye n'izina rye. Ese kuki wahisemo iri zina Roseline? Impamvu nahisemo iri zina muri iki gihimba cyitwa Rosera. Rosera turavuga iki gihimba ariko njye sindakivuga. Noneho igihingwa abyazamo umusaruro kuko ntabwo agihinga ariko afasha abahinzi benshi. Ndaza no kuganira nabo muri kiganiro ngiye kugirana na Roseline Nyirahategeka Imana. Iki gihingwa ni ibiscuits, ni igihingwa hambere ntabwo abantu bagihaga agaciro, nyamara iyo uganiriye n'abahanga mu bijyanye n'imirire usanga ari igihingwa gifitiye umumaro munini ubuzima bwacu. Ndagira ngo tubwire izina ryavuye n'impamvu wahisemo kwita kuri iki gihingwa cya hibiscus. Ahantu izina ryavuye cyane no guhitamo iki gihingwa, ubundi nabanje mpitamo igihingwa. Maze kubona igihingwa rero mpita mbona ngira amahirwe nsanga gisanishije n'izina ryanjye, hanyuma rero n'umushinga buri cyo mwitirira. Nk'uko rero wabivuze, iki gihingwa dukora ni hibiscus. Hibiscus ni ubwoko bw'indabyo. Indabyo rero ziba ubwoko bwinshi, ariko twe indabyo dukoresha ni Rosera hibiscus. Noneho rero iyo ubigize n'umushinga wanjye wa Roseline urumva genda kujyana. Byarahuriranye, byaranashimishije cyane ko byagenda kujyana nyine. Urumva Roseline ni umurimo wa Rosera, ni umurimo wa Roseline. Uvuga rero wa Roseline ijyanye n'icyo gihingwa, ni ukuvuga ngo Rosera ni umurimo wa Roseline, wa Roseline. Niyo mpamvu nise iyo kampani yanjye wa Roseline. Roseline rero yatangiye uyu mushinga wa Work Roseline mu mwaka w'2018. Nta hantu yageze ngo acike intege. Birashoboka ko hari inzitizi yahuye nazo, ariko izo nzitizi ntabwo zamuciye intege ku buryo yahagaritse uyu mushinga. Aracyawurimo kandi iyo uganiriye nawe wumva nta gahunda afite yo kureka uyu mushinga. Kuki wahisemo rero kwita kuri iki gihingwa Roseline? Igitekerezo cyavuye icya mbere navuka mu karere ka Rusizi, ntabwo babihingaga cyane, ntabwo banabigurishaga. Kwari ukubihinga abantu bakinywera gutya mu ngo, waba ufite nk'umwana wawe wagize ikibazo cy'amaraso ukagenda ukareba umuntu wabihinze akaguha. Mbona rero babikoresha bisanzwe batabibyaza umusaruro. Hanyuma rero rimwe ndabyibuka naje muri Expo bisanzwe, umuntu yambwiye ati uzanzanireho ikiro. Nzakizana. Noneho ngira ngo nyine ndakimuha kijyane mu rugo. Tugeze aho ahita agura utuntu tw'udupakeji muri supermarket, ahita atangira dupakingamo, ahita dushyiraho ngaho. Mbona abantu barabiguraguye, ntabwo nari nzi kuko twaje muri Expo Made in Rwanda. Mbona abantu barabikunze, barabiguraguye cyane. Mpita mvuga ntawa tukumbi ngewe twe tubitangira ubuntu, abandi babigura amafaranga. Nasubiye rero Rusizi ngiye kureba ukuntu nyine nanjye nabibyazamo umusaruro, njye kureba ukuntu ayo mafaranga nayabona, kuko nibyo byampaye n'igitekerezo cyo kuza gukorera i Kigali kugira ngo negere abo bantu babikunze baze agaciro kabyo. Ubitangira ute umushinga? Ibyo ari byose warawutekereje, umaze kutubwira impamvu wawutekereje, ariko ntabwo umuntu atekereza umushinga nta mikoro, nta bushobozi, nibwo nshaka kuvuga afite ngo ibintu bihite byikora. Ubushobozi wabuvanye he? Njyewe nize agronomi muri secondaire na kaminuza ibijyanye n'ubuhinzi, yego. Hanyuma nkirangiza nagiye ngira amahirwe kubona ibiraka bisanzwe, umuntu nyine ukirangiza ashakisha utuntu tw'uturaka. Rero ibyo biraka nabonye ntago yose nayakoresheje, narizigamiye sigazamo make. Ayo rero mbonye ako kantu, mbonye icyo gihingwa, mbonye ko nyine ayo nasigaranye, ntekereza ikintu nayakora kuko ibintu by'ibiraka byari birangiye. Urabizi ibiraka bigira amasezerano. Naho ndavuga se bizajya bita se nkomeze nicare. Rero ntekereza ikintu nakora kugira ngo biraka byaboneka, bitaboneka njyewe mbe ndi gukora. Nuko nabitekereje.
urabitangira ibyo ari byose ari kintu cyagutinyuye ruziri ku maradio ubukangurambaga bugenda bukorwa nibyo urubyiruko muri rusange rukangurirwa kwihangira imirimo kuko niba warize ibijyanye n'ubuhinzi ntabwo byari binenaniranye kuvuga uti hari ministeri ijyanye nibyo nize hari ahantu hatandukanye imishinga itandukanye ijyanye nibyo nize watekereje kwikorera izo mbaraga zavuye hehe icyambere nshimira ni leta y'u Rwanda irakangurira abantu kwihangira umurimo cyane cyane urubyiruko noneho byagera ku rubyiruko rw'umugore urumva bihita bibikindi kuko ni imbaraga wabonaga ko zisa nkaho zapfukiranwe rero hari ukuntu ubwo bukangurambaga bwo kuvuga twihangira umurimo twitinyure tugire gute rero icyo nicyo cyatumye nanjye ntekereza ndavuga atari koko nose nzahura ndebe biraka hari n'igihe bizashira ngiye niki nakwikorera nkagira icyo nkora nkanakimarira abandi nuko nabitekereje niba atari ibanga reka nibarize Roseline ariko nanone mbariza rwa rubyiruko rw'abakobwa mudukurikiye muri aya masaha kuri televiziyo Rwanda mu kiganiro tinyuka urashoboye ibyo byose sibanga iki kiganiro impamvu yacyo no gutinyura abandi bagore kugira ngo barebe aho bagenzi babo bavuye naho bageze reka nkurize kuri icyo Roseline yaravuze ibyo byose sibanga aratubwira byanze bikunze ntago ntandukana nawe atatubwiye amafaranga yatangije atangira uyu mushinga ku uyu munsi n'uruganda rutoya ariko ubona rufite icyerekezo impamvu ngiye kubaza ikibazo ni iyihe Roseline iki kiganiro umumaro wacyo w'ingenzi ni ukugira ngo abagore nkamwe mutinyure bagenzi banyu babagore bakuze cyangwa se urubyiruko rw'abakobwa bumve ko aho Roseline yavuye nawe yahava kandi akagira icyerekezo kiza icyerekezo yifuza watangije amafaranga ngahe muri uyu mwaka wa 2018 ubwo watekerezaga utangiye umushinga okay icyo kibazo cyenda kugoranaho gato ariko ndabiza abantu benshi babigira ibanga ndakikubwira mu bintu byatumye ndetse ntekereza uyu mushinga nuko wenda ndabitangira uko byagenze kugira ngo nari fite famille iva mu Budage ba mu Budage bazaga gukora vacances mu Rwanda noneho akaba ari ngiye wenyine uba host ubakira rero mu kubakira na harimo kubakorera ibyo mu rugo gukora ji gukora ibintu twose noneho iyo bagendaga badusigiraga amafaranga akagendaga gusigira nk'ibintu nka 50 uzagenda nawe ushaka icyo ugura cyangwa se byabindi nakwigishije nawe uzajya ubikora mu rugo tunumutwa ayo rero nkayabika noneho no mu biraka nari narasigaranye nyine ho bimakeye kuko urumva nasigaranye amafaranga atageze no mu 100,000 noneho nayo ngayo bari bampaye rero akavuga nkavuga nta ngayo niyo nayagura umwenda cyangwa nayagira gute ariko nkavuga ni singugura ndagenda nkora twatuntu banyigishije ntabwo natangiye gukora buraya nabitangiye nkora moji nago natangiriye ku cyayi kuko ntabwo nari mbizi nyine nakoraga moji nkicururiza muri karitsiye nkavuga nayo ngayo nibitano nankundira nyine aya ngayo ndayahomba ntacyo nzajya nkomeza rero urebye ubwo navuga ko natangiriye nko ku 150 amafaranga 150 y'u Rwanda niyo Roseline yatangiriyeho hari mu mwaka w'2018 uyu munsi rero ndagira ngo tubwire inzira waciyemo kugira ngo uyu munsi ube ufite izi mashini ufite ubwanikiro wadutembereje ahantu hatandukanye ntabwo ari imyaka myinshi ishize kugira ngo ugere kuri ibi byagenze bite ubwo kubera nyine uko kutinyuka twajyaga tunitabira n'ama expo tukitabira urumva ntabwo 150 aribyo byavuyemo ubwanikiro bwe byose urumva hari ibyagiye bipfa bikanye n'imbogamizi ariko uko umuntu agenda nyine amenya amakuru uko agenda atinyuka amenya aho isoko riri nyuma rero yo kuza kumenya ko iki gihingwa Rosera nyine Kigali bashaka kubikunda naje muri expo nyine kuko nkuko nabikubwiye abantu nahise nsubira mu rugo ndagenda irusizi ndagenda none nkayijya mbigura nyine nkabitunganya nkavuga nkabyohereza bisanzwe ariko ndavuga nti aha kubyo guhora mbyohereza ntigerera ku mukiriya ntago nzi ukuntu babigeraho ntago nange butase mbese ndavuga nti reka noneho nange ndebe ukuntu nzigerera ku mukiriya naratinyutse rero nzi Kigali hanyuma ndeba amakuru naje hano muri incubation center nkora training kuko urumva bisa hano nubigisha ibintu byo kurya nkora training kugira ngo nange nyine abakiriya bo mu mujyi tubashe gukorana rero maze kuza hano
nibwo nyine namenye amakuru uko na packaging bisanzwe uko nabgana kanika uko nagira ute ndabyibuka rero rimwe naritinyutse ndavuga ngo ngiye kujya muri supermarket uko nabonye ko muri expo babigura njya kuri supermarket imwe twa twegeranye ku kinamba nzinzi niba nyivuze naba ntamamaje ariko oya singombwa kwivuga nago nakayivuze rero ndamu arambira nawe nyine bakangira inama ati rero ahantu ibintu bimeze gutya nyine wagakwiye kugeraho utuntu uko ndagenda uko bambwiye ndabikora ndavuga nti reka mbihasi bavuga bihasige ni abakiriya niba bikunda tuzongera tugwamagare niba kwishyuza ntago banyishyuye narabuze numvaga ameze nko wabihebye ngavuga ati nacyo bya byose no kuba birimo no kuba bemeye kubifata hari ikindi kintu bineye bya byose ibintu biri mwigemeye kujya mu isoko ntibizabura umuntu ubizi nkuko nabonye muri expo no mundi babiguze kubwa amahirwe nyuma y'icyumweru kimwe Yese mbagati bya bya bintu byawe abantu barabikunda taho ubwo gira utuzanire nibindi kandi ngiye nabikizemo numva nabihebye ati gira uzatuzanire nibindi ubwo rero kumbe mpita njya no kuyindi byegeranye mpita mbona ko nyine muri supermarket bishoboka mpita njya no kuyindi byegeranye naho mbisiga gutyo bakabona yindi bizibaze bayeshatu ndatenyuka njya no mu mugi naho mu mugi nyine mu zindi supermarket zo mu mugi naho hose nyine ugurumva nari ntangiye kumva ko bishoboka noneho mbona nyine abantu bakota bajya kongera bakameza indi komande bakameza indi komande ariko ndavuga nti nzaguma nicuruza ikintu kimwe nyoya nireka ntekereze hano habaramo amamashini abi bintu byose mu kigo ndavuga ntekereza gukora teabag kuko baravuga ati nyine ukintu kimwe bya bibaye bibiri nayo ndabikora koko ndagenda nshaka amakarton nshaka packaging byafashe iminsi subira hahandi nahereye arambwira ati noneho ko wamaze kugira ibi produwe ebyiri wabaye umucuruzi ntabwo bikiri ibintu bisanzwe ati urete ugomba kugira naduha facture unagira gutemba ninjye muri BM mbaninjye mu biki ariko umuti ufunguye company byose company mafunguye BM mafunguye ibintu byose mutima nyine ukandya nkavuga ariko nkavugana nacyo nireka bye byose nitsiko nabandi babikora niko nagize amahirwe nazo mbona ziragiye njya nahandi gutyo gutyo mbanganye hari ikigo cy'inkomoko beka urumuri umushinga wanjye barana ukunda cyane icyo gihe nyine uza mu mishinga itanu yatoranijwe baba bampaye nyine miliyoni eshanu urumva noneho rero baba bampaye zari ni miliyoni eshanu ariko zishyurwa zishyurwa noneho baba bampaye nk'izindi mbaraga mpita nyine noneho n'organize ibintu byose mpita ahandi mtumiza packaging nsakira abakozi n'amaze kubona amafaranga none n'amasoko juste ndayongera nuko ubwo rero ndakomeza kugeza ubu ngubu aha umaze kubyumva rero ko iyo umugore imvuze umugore mbamvuze n'umukobwa yitinyutse n'ahandi hose agenda hava ubushobozi mu buryo atatekerezaga ntabwo nza kuganira na Roseline gusa ariko se kugira ngo uhitemo abo gukorana bigendera kuki bisaba ko baba barabyize urabahugura bisaba kuba barabyize nicyo cyambere kuko nyine no mu bijyanye n'uziranye nko wabivuze bagusaba kugira umuntu umufood scientist noneho nge nagize n'amahirwe iki kigo nyine kigisha aba ibintu byo kurya kandi nyine abarangiza hano bamaze gutreningo ya short course amezi atatu nibo nyine badute duhera none ukagira n'undi wabyize ku buryo bwisumbuye ukagira n'umuntu wize kaminuza wabyize noneho kandi bigasaba ko tunahera no kubahinzi kuko n'abahinzi hari uburyo bwo kubizana hari uburyo bwo kubitunganya bikiri mu murima kugira uburyo bwo kubifata neza bikiri mu murima n'uburyo bwo kubisarura byose turabibakangurira kugira ngo bikike ku bakiriya bacu cyangwa se abantu babikeneye bisa neza birumvikana rero ibyo Roseline akora biri bikirango cy'uko byujuje ubuziranenge ariko kandi ikindi cy'akarusho amaze kubitubwira nuko abo ahakazi bisaba kuba barabyize ntago afata ubonetse weze mbere yuko rero nkomeza na Roseline Nyirategeka Imana reka nganirize bamwe mu bo yahaye akazi batubwira uburyo wa Roseline umushinga washyizweho na Roseline wahinduye ubuzima bwabo sinabo nza kuganira nabo gusa ndanaganira n'umwe mu bahinzi batubwire uburyo Roseline yahinduye ubuzima bwabo abinyujije ku kuba uyu munsi abagurira umusaruro wabo mukanya ndaza kugaruka n'ubundi nsoza na Roseline Nyirategeka Imana nkuko natangiye mbibwira nitwa Bugingo Jacques nkaba nkora muri Waka Roseline Limited uko nawe na Roseline yashyize isoko ry'akazi ubu ntunze ku mbuga nkoranyambaga
ndangije na applying nk'abandi bose mbaha shortlisted ndangije njya mu bizamini ndabikora ndabitsinda kuko nize gutunganya ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi muri kaminuza y'u Rwanda bityo rero ampakazi turakorana kuva najya muri Roseline ikintu nahigiye cy'ingenzi kuri njyewe na ibintu bijyanye n'amasomo nafashe mu ishuri cyase no kuvuga ati nabashije kubona uburyo cy'ibintu twiga muri pratique uburyo cy'ibikoreshwa icyo gihe ibyo bintu bizabasha kumfasha kuzamura CV yanjye mbashe kuba nakomeza kongera ubumenyi mu byo nize amazina yanjye nitwa Emerance Nyirantezimana nkaba nkora muri wa Roseline nkaba nshinzwe gushaka amasoko twatangiye gukorana na Roseline guhera mu mwaka w'2019 Roseline yahinduye ubuzima bwanjye kubera ko mbere twari mu cyaro nyine dusoje kwiga mu wa gatandatu tarabona ikintu cyo gukora hanyuma nibwo nyine yaje kuba afite company ya Roseline tuza gukoramo nari ntaramenya nyine ntaramenyera ibintu by'akazi uko natwatangiye dukorana niko nagiye ndushaho kugenda nsobanukirwa uko bikorwa narayitinyaga cyane sinashoboraga no kuvuga gutya sinashoboraga no kubishobora kubera ko nurumva nari uwo mu cyaro aribwo nkigera n'ahantu naramenyera gukorana n'abantu benshi noneho ubwo ngo naje akama akazi ngakora nibwo natinyutse nkabasha kumva ko nanjye nshoboye hari ibyo nshoboye gukora Roseline abicishije mu mushinga wa Roseline yamaye akazi ubu bimfasha kuba nakigurira umwenda nkiyishyurira inzu muri icyo gihe cyose tugiye kumarana navuga ko nta kintu na kimwe nawe narabuze kuko ngenda namenye no gukora icyayi muri iyo myaka ibiri tugiye kumarana gutunganya zino ruzera no gukora amazing ubwo ati ubundi usibiye ko abantu baba bakitinya mu kuba batangira business especially ku bakobwa cyangwa igitsina gore ariko ubundi iyo turebye uburyo strategy y'igihugu yubatse just irabasha gutuma umuntu igitsina gore cyangwa abakobwa babahereza ububasha n'ubushobozi bwo kuba babasha kugira icyo bakora icyo nakangurira ku bakobwa niba nababwira ati bo bashyire imbaraga hamwe bahoze ibitekerezo ubundi bakore kuko amaboko cyangwa se ubushobozi bwo burahari nibatangira gukora ntago bazabura imbaraga zindi ziba supportinga ku byo bakora kuri Roseline ibyinshi namwigiyeho harimo nko kuba nanjye nakihangira uwanjye murimo bitewe n'ibyo akora hari ubwo mbona nk'akazi wenda karabuze kuno wehe arimo kwikorera nkavuga nti ariko nanjye nzahanga nanjye uwanjye murimo mbashe kwikorera kuri iki gihe tugezeho buri mwana wose w'umukobwa agomba gutinyuka agakora agatinyuka akaba yakijya ashobora gutekereza wenda umushinga hanyuma akegera nk'ababiteguye mbere bakaba bati ngiye mfite umushinga mfite ikintu cyo gukora ariko wenda ndashaka inama mwebwe mwabitangiye mbere ndashaka ko hari icyo mwamfasha wenda nanjye ngatera imbere nkagera aho mugeze nyuma yo gukorana na Roseline nanjye numva mfite intego yo kuzagerageza kuba nanjye mu myaka iri imbere wenda nakikorera cyangwa byangombwa ko ntanikora ariko nkagira icyo mbasha kugeraho nanjye nkuye kuri Roseline nitwa Manirarora Audace sanswe ndi umuhinzi mpinga Rosera kuva mpinze Rosera nkakorana na n'umushinga wa Roseline hari icyo byamfashije cyane nahingaga speakers nkeya cyane ku buryo nashoboraga kweza nk'ibiro 50 ariko aho nkoraniye n'umushinga wa Roseline nashoboye kwagura mpinga byibura ku butaka bungana na hegitari hanyuma akangurira umusaruro nkabona amafaranga ayo mafaranga nabonye ku buryo nashoboye kwiguriramo ikibanza nshobora kugura ikibanza ku buryo ejo mu minsi izaza nzashobora kuba navuga ngo ndacyubakamo inzu y'ubucuruzi habonetse abandi bameze nka Roseline
bashobora kutugurira umusaruro duhinga wa rozera izpikasi twashobora kubona isoko ryagutse tukabona abo bahinzi bakashobora kubona amafaranga yabateza imbere birushijeho kuko nyine akora niba akora wenyine babaye nka batanu bakaba batandatu byafasha abahinzi kuba bajya mbere kurushaho umusaruro bakabona uko bawagura ikintu nabwira Roseline nambwira ngo courage mu mushinga yatangiye kuko watugiriye akamaro cyane nkatwa abahinzi cyane cyane mu kubona isoko kuko aratugurira tukabona amafaranga bityo rero namusaba kugira courage ndetse umushinga ugatera imbere kurushaho ku buryo yagura tukabona isoko rigari akatugurira birushijeho namushimira rero ko yashoboye gutekereza neza agakora uyu mushinga we kandi bidufitiye akamaro ku buryo bugaragara Mumaze kwikurikira rero iyo abakobwa nka Roseline bashyizeho umushinga nka Work Roseline sibo igirira akamaro gusa ahubwo ikagirira babandi baha ibintu ku masoko birumvikana ubwo nabaguzi bikagirira akamaro babandi baha akazi yewe n'umwe mu bahinzi mwumvise ko atubwiye ko Roseline yahinduye ubuzima bwe kuko umusaruro avanye mu murima ashobora kumufasha kumugurira. Roseline rero reka ngaruke nawe utubwira uyu munsi ufite Work Roseline urakorera muri iki kigo kirimo n'urubyiruko rwinshi cyane rukora ibintu bitandukanye ndagira ngo utubwire ejo ha Work Roseline uhategura gute ukuntu mategura icyambere abona aho dukoreranya ni mu kigo ntago ari iwanjye bwite harimo kuzagira iwanjye bwite hakomeye harimo kuzagira hano dukorera nyine harimo kuzagura amasoko harimo kuzongera kwagura abahinzi kuko buri abahinzi turabagurira yego ariko ntago baraba benshi cyane nkuko tubyifuza iyo waguye amasoko ukenera na raw material bwo biva ku bahinzi byinshi ukenera iva ku bahinzi byinshi bisaba ko abahinzi baziyongera n'amasoko akaguka tukagira n'ahacu dukorera noneho na ya supermarché dushyira bakajya baza kubigurira iwacu birashoboka bakajya baza kubigurira iwacu noneho mbese baka hari uburyo bukomeye cyane bwo kwamamaza turacyafite urugendo kuko uko tubyifuza ko bazajya baza kubigurira iwacu ntabwo turabyikaho ariko twumva tuzabyikaho numva rero nko mu myaka itanu iri imbere Work Roseline izaba ari ikindi kintu Work Roseline ndagira ngo utubwire ibihembo umaze kubona kuko ubwo twinjiraga aho mukorera nagiye mbona amaseritifika atandukanye kuba warashyizeho Work Roseline umaze kumenyekana hehe nibihe bihembo cyangwa se ayahe mashimwe umaze kubona ubikesha igitekerezo wagize icya mbere hari inkomoko nkuko nabikubwiye Beka urumuri buriya yampaye nagiye muri batanu hari mfite abafatanyabikorwa benshi mfite Spatina nawe twarakoranye mu matraining atandukanye hari ikindi kigo gikorera twitwa baduhuje gikorera muri Women Chamber kuko mba muri Women Chamber ubwo ni muri PSF hari ubwo si ko nabirangiza kuko iyo winjiye muri ibi bintu ugenda ujya ubona abafatanyabikorwa benshi ugenda ubona abafatanyabikorwa benshi ubona nka BDF ukabona na BDF twarakoranye tuba muri RIAF Rwanda Youth and Agri Business Forum ni byinshi ntabwo wabivuga ngo birangize ndagira ngo none utubwire uyu munsi urubyiruko rwahawe ijambo ruhabwa urubuga ndetse bahora bagirwa inama y'uko batagomba gukora batekereza ko hari abandi bazajya guha imbaraga zabo ahubwo ko kwihangira imirimo ahangaha turivugira ku bakobwa ko turi mu kiganiro tinyuka urashoboye ubona byari bikwiye ko tuba dufite abana b'abakobwa bagisabiriza ugendeye ku mahirwe bafite cyane cyane ko wowe wayinjiyemo ukaba waratangiye no kuyabyaza umusaruro ntabwo twaba tukibafite ngiye biranambabaza cyane usibye no kuba kubabona kuba tukibafite birambabaza cyane cyane kuko ni ibintu numva kubona umwana w'umukobwa urangije secondaire cyangwa se kaminuza akikenera ko akikura byo ndiwe jya bitanga no gukura rwendera gute yakakwiye kuba nawe hari ikintu yakwifasha numva rwose bitari bikwiye tugeranyije n'amahirwe leta yacu duha leta yacu duha amahirwe cyane cyane no ku mugore iyo gusa wafunga akantu gato ubonye mbese barakubwira ngo utangira gusa hanyuma
mbesteri ntambwe imwe ntihijana zizite zigusanga reka ngushimire cyane Roseline uburyo watwakiriye hano muri Work Roseline aho mukorera wakoze cyane ndabashimiye kuza kundeba kandi ari Roseline nshimira gusa ahubwo ndanashimira n'abakozi be awe yahaye imirimo ni benshi ariko twashoboye kuganira na bakeya abahinzi bo abo agurira umusaruro wabo za Rosera zivamo izi ibiscuits ni benshi ariko mwabonye ko twaganiriye n'umwe ndamushimiye cyane nta nubwo ari aba bose nshimira gusa ndanashimira namwe mwese abo twakunze kubana kuri televiziyo Rwanda by'umwihariko muri kigano tinyuka urashoboye ndibaza ko Roseline abereye urugero benshi baba bakobwa baba abagore bagitekereza imishinga bashobora gukora ishobora kubabyarira inyungu mwakoze cyane no kubana natwe reka tubifurize gukomeza kunogerwa na gahunda zose zitandukanye televiziyo Rwanda igiye gukomeza kubagezaho kozo zirakomeza.